wamusurasoye tubifurije urugo ruhire wamusurasoye Imana izabane nawe wamusurasoye Imana ibasoreje rya jambo ngo si byiza kuyu muntu aba wenyine koko urasoye wa munsi mwategereje Imana ibasoreje rya jambo ngo si byiza kuyu muntu aba wenyine zamuremera umufasha bombi bazaba umubiri umwe bazabane akaramata zamuremera umufasha umukwiriye bombi bazaba umubiri umwe bazabane akaramata zamuremera umufasha umukwiriye bombi bazaba umubiri umwe bazabane akaramata mugabo ukunda umufasha wawe nawe mugore uhore umugandukira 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 Mana yacu Mana dukorera dusabiye uru rugo imigisha y'uburyo bwose Mana yacu Mana dukorera dusabiye uru rugo imigisha y'uburyo bwose imigisha y'uburyo bwose imigisha y'uburyo bwose imigisha y'uburyo bwose Mana bazabyare Mana buruke imigisha y'uburyo bwose wamusurasoye wamusurasoye Muzigere mwiheba mufite Imana w'umujyanama mu gihe gikwiriye n'iki yavuze yuko wowe uzasiga so na nyoko ukihitira umufasha ugukwiriye mubana akaramata mubana akaramata Uwiteka Imana ihoraho yabahaye umugisha kuko muhesheje umuryango icyubahiro mugira ubukwe bwiza
n'ababyeyi, ariko umugore mwiza we umuhabwa n'Uwiteka. Ishimwe witere hejuru kuko ubonye umufasha ugukwiriye, yarezwe neza atozwa umuco mwiza n'ababyeyi beza. Urugo rwanyu ruzaba nyabagendwa, muzabyare maze mwuze, muhoza amata ku ruhimbi, muhoza amata ku ruhimbi. maze idufashe. Imana yumva gusenga kwacu, nitwishime kandi tunezerwe. Inshuti n'abavandimwe mwese muri hano, nimuzabe kure y'izo nama zanyu zirakenewe. Ubukwe buranezeza, bushimisha ababyeyi, bugahuza imiryango. Umukwe n'umugeni, Imana izabarinde, bazahirwe mu mirimo yabo. Ubukwe buranezeza, bushimisha ababyeyi, bugahuza imiryango. Umukwe n'umugeni, Imana izabarinde, bazahirwe mu mirimo yabo. Muzarangwe n'urukundo, imigambi yanyu yose muyereke Yesu abe nyambere. Muzagira amahoro adashira, urugo rwanyu ruzakomera. Mana nziza, Imana y'urukundo, turagushimiye turaguhimbaje, tugushimiye kubw'uyu muhango w'ubukwe mwami. Ni ukuri twawutangiye dore tugeze hagati, tukuragije aba bageni dore bagiye kugenda mu modoka. Gendana nabo n'abakwe bose, abantu bose bagiye kugenda ugendane nabo, kandi ubwo tuba mu rusengero ubane natwe. Kandi ni ukuri gahunda zose ziri bukorwa uyu munsi uzisohoze neza kuko uri Imana. Turabakuragije ngo ugendane nabo mu izina rya Yesu Kristo tubyambaje. Imbabazi tuje kukwimbaza, reka tukwimbaze wera mama.
hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, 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 hallelujah.
tunezerewe Imana kandi turavuze ngo mwebwe mwese mwaje muherekeje umukwe n'umugeni mwiyumve mwikaze tunezererwe Imana twakiriye abashyitsi mwese n'abasangwa kandi twebwe twese ndagira ngo dutangire duhe Imana yacu amashyi menshi kuko yagize neza twakirira muto y'umwami wacu data wa twese no ku mwami wacu Yesu Kristo no ku mwuka wera amen. Bugufi turi Imana icyubahiro dusenga kugira ngo Imana igiye kubana natwe buri mwanya wose ugiye kumara uyu mwanya duteranye gutya. Reka tugushime kuko watugiriye neza mu isi yose yatambutse. Reka tugushime mwami Imana kuko waturinze mu rugendo twakoze twebwe twese umwe uwe wese urugendo yakoze izina ryawe rirakarama. Reka tugushime rero kuko wabanye n'umukwe n'umugeni urabarinda muri gahunda muri porogaramu zose bari bafitanye. Reka tugushime kuko uyu munsi wa none uzoje n'Imana. Reka mwege rero gahunda zose zikorerwa ahantu umuyobozi wa gahunda amukoreze kugira ngo umugirire neza uri buze kuvuga ijambo ryawe amukoreze kugira ngo nawe akomeze kubana nawe. Korali zivuze gutambutsa ubutumwa mu ndirimbo nazikoreze kugira ngo ziyoborwe nawe. Mwami Imana nyir'ingabo umukwe n'umugeni amukoreze kugira ngo ukomeze kubagirira neza kandi tutarekesimwa n'amahanga. Ndakwinjize kugira ngo buri wese bangaha umanukire ku meza no kumugirira neza. Ngaho rero komeza kubana natwe uhereye no mukageza iteka ryose. Amen. Imana ishingira Adamu na Eva
Uwiteka ni mwungeri wanjye sinzakena, anjyanisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Naba nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Inshyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, unsiza amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyuma y'iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen. Reka dukomeze dufashwe na korali Nayiroti mu ndirimbo yabo nyine. Thank you.
yarakoze kandi yewe urimo kubareba barishimye cyane, natwe turishimye, tunezerewe uyu munsi Imana yaduhaye ngo tunezererwemo ubukwe bwa bene data. Dushime Imana Jean Marie Vianney na Mukayisenga Betty, twasenze Imana tugeze kuri uyu munsi ibikora neza, kandi nabo baciye muri gahunda zose z'itorero presbyterienne, baca mu nama y'ubugingo, babibwira ababyeyi, babibwira itorero. Uyu munsi rero ni umunsi wo kubasabira umugisha. Tubaranga rero tubaza ngo ese hari umuntu wabona Jean Marie na Betty badakwiriye gushyingiranwa? Tubona ntawe. Iyo mpamvu rero ubu dufite ishimwe rikomeye cyane, ndetse ngira ngo ababyeyi bavuze impundu kubw'uyu munsi. Ni byiza. Ntabwo muri abashyitsi hano mu nzu y'Imana, ahubwo muri iwanyu, imiryango yose, itorero ry'Imana, twebwe twese turimo kwereka Imana umunezero wacu, ari wo munezero wanyu dufatanije kubw'uyu munsi. Dufatanije namwe rero, kandi kuko mwiyemeje kubana bikurikije gahunda zose z'itorero presbyterienne, uyu munsi rero nta kintu na kimwe wigeze kubona cyababuza kubana. Iyo mpamvu mukwiye gutambuka mwishimye, kandi ishimwe ryanyu riri mu mitima rigera no ku Mana. Turarifatanije. Imana ibamugisha rero, ndagira ngo muyicarire kandi umwe Imana ibahe umugisha. Mbere y'uko tubisoma, kugira ngo nakire abapasiteri bari hano imbere babasuhuze, harimo n'umuvugabutumwa, abasuhuze bababwira n'amaparuwasi bakomotseho, kandi ni byiza ndabakiriye. Haleluya. Nitwa Databaye Faustin, ari pasiteri wa paruwasi yitwa Gakiramenge muri Rwanda. Baramugisha. Yesu ashimwe. Ni Pasiteri Champion, aba nyobora paruwasi ya Karama Kigihanga. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Haleluya. Turanezerewe cyane kuba hano. Nitwa Pasiteri Neza Francine, umuyobozi wa paruwasi ya Kabuga mu rurembo rwa Kigali. Imana ibamugisha. Kugira ngo bahagaze yanda mu kanyo yacu y'abapresbyterienne tubikore. Urakaza neza bene data, Imana ibahe umugisha, hamwe natwe turabishimiye kandi turavuga amen. Jean Baptiste dusenge Imana. Imana neza, turagushimiye cyane uyu munsi, kandi turagushimira uburyo wateguye ubukwe, turagushimira uburyo butangije n'uyu munsi ushaka gusoza. Twifuza ko umunezero kugira ngo haboneke ivugabutumwa muri ubu bukwe twakomeje kwikwereka, kugira ngo umwami ubukwe icyo busobanura n'icyo buvuga. Kandi uyu munsi abantu bose bafashe umwanya wo kuza muri ubu bukwe kunezerwa umugaragu w'umuja wawe. Ngaho rero igishimwe wize kubamo, kandi amahoro yakomeze kubana natwe, kandi abantu bakomeze gutekereza ku bintu kugira ngo ubukwe twitegura turimo ubu tumenye ko ari uko baza gutwara itorero ryawe. Ngaho tegura uvuga ngo tumenye ubutumwa bwiza kugira ngo imitima y'abantu ibashe kwakira neza ubutumwa.
kandi abantu baje gufata umwanya wo guhinduka. Abantu batekereze ku iki gihe turimo bafata umwanya wo guhinduka. Turagushimira ku bwa jambo rya Beatha wateguye bakaba babasha guteranya abantu bakanabarya uyu munsi mu birori bingana bitya, umunsi mukuru mwiza umeze utya, kuko bihanganye si uko batahuye na byinshi byabagoraga, ariko bahitamo kuba umucyo kugira ngo babere abandi umucyo. Ngaho rero muri twese tubaha icyubahiro, tugushimiye kandi tukweretse umwaka wo kugira ngo ijambo ry'Imana tubashe kumva neza mesaje ushaka kutubwira muri uyu munsi.